ubwo bari mu gikorwa cy'ibanga byaje kurangira umukobwa yitabye Imana, umwana w'amezi 18. Muri ku rutonde nongeye gusuzaho kuri Cyamarika Africa TV. Ni by'agaciro kenshi kuradurana umunsi ku wundi, nkubwira ngo ni by'agaciro kenshi wowe wakoze subscribe, nawe nkubwira ngo uyu munsi ntusigare, kuko uyu ni umuryango mugari ukwiye ibyiza gusa, ukwiye gusharinga idea kandi ukwiye kugirana inama kugira ngo ubuzima bukomeze butworohere kandi bukomeze buturyohere. Nta mpamvu yo guhora tuvuga yuko isi ibishye, isi atari nziza, kandi nitwe turimo kuyigira mbi, tugomba kuyigira nziza. Aya makuru rero nayabonye ndavuga ngo sinshobora kurara ntayababwiye. Ni amakuru arimo gutrendinga mu gihugu cya Zambia, aho byagaragaye ku mwana w'umusore w'imyaka 25 n'umukobwa w'imyaka 21, ubwo bari mu gikorwa cy'ibanga byaje kurangira umukobwa yitabye Imana bitewe n'uburyo byabagamo. Rero ukuntu inkuru iteye, uyu musore w'imyaka 25 wo muri Zambia, ubwo yarari mu nzira ari kugenda, yaje kumva ashatse kwirwanaho, ashatse kujya gukora ya gahunda y'ibanga. Yigira inama rero mu mutima waravuga ngo reka njye aho badandaza, aho bagurishiriza imibiri, ajyayo abona umwana w'umukobwa, barumvikana. Bamaze kumvikana aramucyura amugeza iwe mu rugo. Akimara kuhamugeza rero batangira cya gikorwa. Abaturanyi bo bavuga yuko igikorwa cyabaye amasaha akaba muri 2. Noneho bikimara kuba rero nyuma y'amasaha 2, umusore aza gusohoka avuza induru, avuga yuko bari kumwe ashizemo umwuka. Ariko andi makuru akomeza kugenda agaragara ko se w'umukobwa yaje kuhita agaragara hafi aho ngaho, aza gusobanura yuko icyo gikorwa atari cyo cyamwishe, kuko umukobwa we yaramwizeye, avuga yuko kiriya gikorwa kitaba aricyo cyamwishe. Ubuyobozi rero nabwo bukomeje kugenda bukurikirana icyishe uwo mukobwa, kuko nimba ari igikorwa cy'ibanga cyabayeho cyatumye yitaba Imana, cyangwa nimba ari ikindi cyamwishe, ubwo tuzagenda tubakurikiranira amakuru umunsi ku wundi. Nihagira ikiboneka tuzababwira. Nagira ngo mbabwire yuko buriya basore mugomba kwitonda muri ibi bihe, kuko hari igihe ujya gusanga uguze umwana w'umukobwa cyangwa umukecuru, cyangwa uguze uwo ari we wese, ugasanga yahuye n'abagabo benshi batandukanye, nawe bigahura n'imbaraga wifitiye, bigasanga uramuhuye kwa kundi agataka ashira mu mwuka, bikarangira yitabye Imana. Kuko hari n'igihe uba utazi imibereho ye ya buri munsi, ugasanga afite indwara runaka wowe utazi, wowe ukavuga ngo icyo nzakora nzirinda, nemere bumva mu ishashi kugira ngo nirinde za ndwara zanduzanya. Ariko mu by'ukuri wa muntu akaba afite uburwayi bukomeye cyane, bushobora kuba butamwemerera gukora icyo gikorwa. Murabizi natwe hari bigize kuba inaha, umwana w'umusore aza kubuzwa gukora kiriya gikorwa kubera yari arwaye impyiko. Biza kurangira umwana w'umukobwa amusuye, akimara kubikora ahita yitaba Imana. Bishatse kuvuga ko rero ibi bintu mubyitondere, mutazagwa mu ruzi murwita ikiziba. Iyo yari inama ya Marika Africa TV irimo kugira abasore ndetse n'abagura. Ubwo rero ikindi nababwira ni inkuru irimo gucicikanira rero ku mbuga nkoranyambaga, n'iy'umwana w'amezi 18 waje kugaragara ubwo ise na nyina bari bamujyanye gutembera muri iyi minsi mikuru. Biza kurangira abayobozi b'indege
baje bababwira yuko uwo mwana agomba gusohoka kuko baje kumubona ku rutonde rw'ibyihebe. Umwana w'amezi 18 ngo ari ku rutonde rw'ibyihebe kuko baje gucekinga basanga amazina arimo guhura n'icyihebe Leta Zunze Ubumwe za Amerika kirimo gushakisha. Bituma rero urugendo rwabo rusubikwa kubera amazina gusa no kudacekinga. Ariko twebwe tumenyereye yuko IQ y'abariya babera abazungu tuzi yuko ibiri hejuru, ariko kuri iyi kesi twaje kubona yuko IQ yabo iri hasi kuko umwana w'amezi 18 ntabwo byumvikana uburyo yaba icyihebe. Indi nkuru idasanzwe rero ni y'umukobwa w'imyaka 18 wamaze kwerura yuko atazigera ashaka. Ubu yamaze kwemeza yuko arimo kuryamana n'imbwa ye yaguze amadolari 500, aho akaba ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uwo mwana yafatiye imyanzuro, ariko mbere yuko afata iyo myanzuro byatewe n'abasore yagiye ahura nabo batandukanye, biza kurangira agize depression cyangwa reka tubyite ihungabana. Abona yuko ntawe kwizerwa uhari, afata umwanzuro avuga ngo agomba kwizera imbwa ye yaguze amadolari 500, ikamubera byose, ikamubera umurinzi, ikamubera n'umugabo. Ni inkuru rero itashimishije umuryango akomokamo, ni inkuru itegeze ishimisha abasore kuko uwo mukobwa yari umukobwa mwiza cyane. Urumva rero basore, mureke gukomeza guhemuka, mureke gukomeza kwangiza abo bana b'abakobwa kugira ngo batazahura n'ibyo bibazo byo kuba batangira kwimarira n'inyamaswa. Kandi buriya iyo hatangiye kuza ibyo bibazo niho hantu usanga abasore abakobwa bataka bavuga ngo abasore barabuze, abandi ati abakobwa barabuze. Ugasanga bamwe barirwa mu misozi bagiye gusengera abo bantu, kandi byakagombye kuba umuntu agira uwe. Ahubwo ikibazo ngiyewe nshobora kwibaza, nawe ushobora kubaza, ese iyo ndwara iterwa n'iki? Iyo ndwara yavurwa gute? Kuko natwe twagiye tubona amakesi menshi atandukanye, ukumva ngo umuntu yagize gutya, afashe inka, afashe ihene, akayisambanya. Mwageze kubona na ya nkuru yagize kumara iminsi itari mikeya y'umusore wafashe inkoko akayisambanya. Ibyo rero biterwa n'imitekerereze iba yaramaze kugenda icika intege, kandi bigatuma atabona n'abantu bamuganiriza kugira ngo ibyo bamukansoringe, bamubwire yuko nimba yahemukiwe n'umuntu runaka, ariko hari undi muntu ugomba kuza muzima ushobora kuba yamufasha. Aho rero ndumva mpaye ubugari abantu bafite ubwo bumenyi kuri icyo kintu kugira ngo bakomeze batuganirize, batubwire iyo ndwara iterwa n'iki, iyo ndwara ni gute ushobora guhura n'uwo muntu ukamuganiriza, ukamugira inama. Kuko buriya isi yamaze kuba umudugudu, birimo kubera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bishobora no kuba byagera n'aha ngaha. Kandi ingero za hano turazifite, kesi zagiye zibaho. Ni byiza rero ko ufite ubumenyi aba agomba kutwandikira akatubwira kugira ngo tubonye iyo kesi dushobora kugenda tukaganiriza uwo muntu. Inkuru rero tugiye gusorezaho ya nyuma ni inkuru yo kubabwira ngo tugiye kwinjira mu mwaka mushya, umwaka uzababere umwaka w'imigisha, uzababera umwaka w'ibyishimo, uzababera umwaka wo guhindurirwa amateka, kuko hari amateka ufite atari meza. Ariko umwaka utaha ndakwifuriza kugira amateka meza, ndakwifuriza kugira ibyiza byinshi. Ibyo ngibyo twabwira kuri Marika Africa TV. Ciao ciao, turabakunda cyane.